ariko ngiye nkunda kuzirya zitarimo amazi. Zitarimo amazi nibwo zindyohera cyane. Ufite karoti ebyiri, wabona inyama amagarama 500 cyangwa ikiro. Ushaka isosi nziza ifashe iryoshye kandi yihariye, mbwira nkwereke ukuntu tubigenza. Ngwino ngwino ngwino. Muraho neza, mbahaye ikaze abantu mwahisemo kureba cyangwa se kubana na Claire Mbabazi. Uyu munsi tugiye guteka inyama, ariko inyama zirimo karoti. Izi nyama ushobora kuzirisha ibintu bitandukanye. Warisha imyumbati, ya myumbati utogosheje y'umweru, warisha ibijumba, warisha ubugari, warisha kawunga, wazirisha umuceri, wazirisha pomme nature cyangwa se pomme puree, icyo washaka cyose byakunda. Turakora agasosi gakeya, buriya gasosi nyine gafasha kuko ni repa y'abantu babiri ko 500 grams, ngiye gukoresha amagarama 500. Ni inyama nkeya umuntu ashobora kurya ari abantu babiri bigahita birangira. Uyu munsi ndarisha ubugari, ngiye nkunda ubugari. Wowe ukunda kurisha iki agasosi? Simbizi. Buriya inyama niba utajya ushyiramo imboga, tangira ubyige. Hari umuntu wambwiye ngo se ngo washyiramo na dodo. One day nzabikora. Dufate inyama dushyiremo dodo urebe, kuko inyama n'amashu byo ndabizi ni bon. Tuzateka inyama na dodo twumve uko bimera. So reka dukore inyama na karoti, ubundi aza kuza kubabwira namwe niba mwaracika mwe mufatireho. Twagiye. Ushizeho amavuta, inyama rero kubera ko na bebe azaziryaho ntabwo nazimarinnye, ntacyo na kimwe nazikoreye, kuko ikintu aba ari buryeho, ikintu ubu ngubu nsigaye muha bagushyiramo nka sositomate, shyiramo ibintu by'ibyatsi bisanzwe, ubwo ni pavuro, ibitunguru, inyanya na tungurusumu nkeya zishyiramo. Ibyo ni byo bintu amaze kumenyera, kandi nabwo ntabwo nigeze mbishyiramo icyarimwe. Ni ukuvuga ngo mbere namutekeraga ntacyo na kimwe nshyizemo. Ntangiye kumenyereza ibirungo, natangiye kubanza nkamuha nk'igitunguru uyu munsi, iminsi 2 nkareba ko nta reaction bimugizeho. Umunsi ukurikiyeho ngateka pavuro yonyine nkareba ko nta kibazo. Undi munsi ukurikiyeho ngateka tungurusumu, gutyo. Aho ngubu rero rimwe na rimwe nko mu isosi turi buryeho nshyiramo byose, nta kibazo. Amaze kubimenyera kandi mbona nta kintu bimutwaye. Rero ibintu ari buryeho sinjya marina pe, biteka gutya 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 gutya. Inyama rero iyo maze gushyiraho amavuta mpita nzishyiramo, ubundi ngapfundikira, nkaziteka ku muriro mukeya. Sinjya nteka inyama nihuta, ku muriro mukeya ku buryo biza kuza kugera gute, gushya. Iyo ari inyama zoroshye y'amazi zizana arazihisha. Iyo ari inyama zikomeye usanga nongeyemo utuzi dukeya, kubera ko mba ntanazimarinnye ngo nshiremo na bya bintu bituma zibasha gushya vuba vuba. Gusa nshyiramo umunyu, kuko umunyu utuma zizana y'amazi. Upfundikira azihorera. Wazikata nk'udukare, uko ushaka ni kuzikata. Ahangaha nta mategeko ntaki, gusa nawe ushaka gukata binini.
tungurusumu turazikorera direct mu isafuriya. Noneho gutya ndabona bimeze neza, urabona ko nteka inyama gahoro nta kinyihutisha, atangiye guhumura neza. Mu kanya nimbona inyama zihiye nibwo ndi bugire gute, ndi bushiremo ibitunguru. Azanahiye kuko iyo ngize gutya ngahita mbona igiye kugira zirazahiye, mpita mbyumva. Nituza gushyiramo n'inyanya n'ibiti byose ziraba zatunganye. Ubu rero nibwo ngiye gushyiramo ibitunguru n'amapavuro ku muriro mukeya. Umuriro muke rero iryo banga. Nze gushyiramo ibitunguru. Wawu, wawu, ibintu ni sawa. Mu kanya ibitunguru n'ibishya ni uguhita nshyiramo n'inyanya n'ibindi byose. Bya bintu byo kubanza gukumisha inyama cyane ngo zifate irangi, bya bintu ntabwo nkibikora. Hari kera hari zipfa kubamo gusa aka burawuni ukuntu, ukabona ko zafashemo akarangi gakeya. Bya bintu byo kuzumisha cyane ntabwo biryoshye. Noneho gushyiramo tungurusumu hari hageze. Ngiye gushyiramo gorosi tune. Noneho nkarangika n'agatungurusumu nako gashye. Karoti ubu zahiye neza ku rugero nshaka. Aha rero ngiye gushyiramo akunyu kuko buri umunyu uri mu nyama ntabwo uri muri karoti.
Mm. Inyanya ziri hasi, inyanya ziteka umwanya munini buriya, inyanya zidahiye bituma isosi itaryoha, bituma isosi itijima. Abantu bibaza ngo kubera iki isosi yanjye yijima, kandi ntikibaza ko umwana amasa ya sosi n'ibicyoya, ni uko ndeka inyanya zigashya cyane cyane cyane. Iyo zihiye rero zihindura ibara, ntabwo zikomeza gusa umutuku cyane. Inyanya zahiye, noneho twashyiramo sositomate. Isositomate nayo ngiye kuyireka umwanya, iteka nk'iminota hafi nk'ingahe, nk'irindwi gutyo, ku muriro mukeya, kuko ku muriro mwinshi bihita bishirira, kandi mu bintu nanga buriya ntanga ibintu bishiririye, Mana ishobora byose. Ibyo kurya watetse ubitekanye urukundo, wahashye amafaranga menshi, ushiririza gute? Ugomba kubiba hafi. Urabona ko bitagisa umutuku cyane, kubera ko inyanya ngo zisa umutuku cyane, kubera ko umuntu aba yagize gute, yayikaranze umwanya munini. Ubwo abantu mwajyaga mwibaza ngo ese Claire iyo utetse isosi y'umwana ntabwo ushyiramo ibirungo byinshi? Uyu munsi murashubijwe, ntabyo. Ni inyanya, ibitunguru, pavuro, icyo nongeraho gusa ni sositomate. Ariko buriya ngo umwana black pepper yemerewe ku mezi 8, muzambwire muri comment. Narabisonye mbona nta kibazo, nubwo ntaratangira kuyimuha. Shyiremo utuzi dukeya kugira ngo sositomate making sure ko ihiye neza, kubera ko ubona ko byumutse cyane. Maze mpfundikire. Urabona ko agasosi kari kugenda kahindura ibara, sositomate nayo iri kugenda ishya, akanya gato no gushyiramo amazi. Aha nashyiramo agasenda, ko nkunda agasenda gahumura mu byo kurya, by'akarusho iyo ari ubugari, ndirinda ko gusa gashwanye, kubera ko umwana ari bubirya, ariko ngashyiramo. Noneho twashyiramo amazi. Twashyiramo amazi. Gukora agasosi gakeya kegeranye, nta bintu by'amakonfla umuntu ashyiramo, nta bindi bintu byinshi. Nshyizeho amazi menshi kuko ndashaka ko ibira. Isosi burya kubira umwanya munini nabyo biba mu bintu bituma isosi iryoha. Urereka ikabira, ikegerana, ikagera ku rugero wifuza. Isosi yatunganye, ni bo. Ngiye gusonga hano sasa. Urabona ukuntu agasosi gafashe, kameze neza.
wawu wawu, ubugari burahiye, agasenda ntikabura. Agasenda n'ubugari ndakemera pe. Wawu, karakora. Imana ibyeze ibitunganye, amen. Ashyushye, birashyushye cyane. Biraryoshye, udukaroti twahiye, imeze neza cyane. Wawu, isosi uzagakunda. Ibaze noneho ubaye uri bushiremo bya birungo, uri bushiremo agasoya sosi, uri bushiremo za black pepper n'ibindi byose. Ubu ngubu nta kirungo kindi kiri muri ibintu bya naturel gusa. Oya mundeke ndye. Uri ku inyama zahiye neza. Ambareke ndye nisanzuye kuko biraryoshye cyane. Mwakoze kubana natwe, dusubire ubutaha. Ciao ciao, umunsi mwiza. Wacana none.